너무나 유쿠한 아프라스알이 좋아요. 마파나바요. 마법이 왜? 두모가미 마법이 왜? Nigeria, murabizi nazo yuko iheruka ku mukino wa nyuma mu gikombe cy'Afurika icyizere murakikuraye ni kamarama iriya stade perezida twubakiye ni kamarama ndaterura ngo ubite hasi nago ducika urabona ko twabyambariye murakikuraye ese abakinnyi izehe nibande uyu munsi tugomba gukubita Tunisia kubera yuko stade yacu umusaza wacu yatwubakiye Nigeria umunsi kubera yuko umusaza yatwubakiye stade nziza y'icyerekezo ayubakira urubyiruko ni ukuvuga ngo rero abanyarwanda bose yaba abasaza b'abakecuru b'abagore bose baze dushwanyaguze reka mbabwize ukuri uyu munsi icyo bita Nigeria uyu munsi ndababwize ukuri barara n'i Kigali kubera ibyinshi bari buze kubona muri stade yacu nshyashya turutsinda na perezida n'abahari ndababwize ukuri murabizi icyizere cya mbere ni iriya stade nyakubahwa yatwubakiye mutore cyane akunda abanyarwanda kagame paul rwanda yarwubatse neza mutore cyane icyo cyizere rero yamaze kudukira umusaza wacu turamukunda turanamwemera kandi yatwubakiye sitade ubwo rero iriya stade mu muzehe turamutura insinzi no kubita Nigeria tugenda tuganire muze mubwire tuganire hanyuma ni umukino ugiye guhuza ikipe y'igihugu y'u Rwanda n'ikipe y'igihugu ya Nigeria tuganire tubihe umwanya tubihe igihe we ku giti cyawe ni nde ubona ufite icyizere ushobora kuza gutsindira ikipe y'igihugu ya Nigeria mva nkubwize ukuri ukimara kwambara uriya mwenda w'ikipe y'igihugu cyawe iryo ni ishema rya mbere ubuze icyagukuye mu rugo kandi ubuze n'icyo ugomba gukora ikintu cya mbere nkubwira uwo bashyiramo wese ndakubwiza ukuri ariko bamfashe Gilbert agemo Gilbert barafinda uzarebe yo hari muhire Kevin na Gilbert ikipe barayahagize nga mumpangira 11 mushaka kubaza kubanza mumpangira 11 mwe kugenda nzajya mvuga mumbwire mwizamu turanzamo fiaka kabiri nombore gafitina gatatu ni Claude ko muri kugenda mutambwire gatatu ni nde ni Claude cyangwa dushyiraho Christi hanyuma mutima defense ni Clement ni Manzitsiyeri Manzitsiyeri n'umutsinzi wanjye muri media tugiye kujya rero sasa turashyiramo Rubavuka Steve cyangwa Bonner hanyuma dushyiramo Djihad kapiteni Djihad abataka muhire Kevin arajyamo barafinda Gilbert arajyamo amavubi tupa narabuze amagambo byari byabayoneye imana isano yakuye yatumwe ku banyarwanda ngo yuhagire mu Rwanda murakoze ndi umufana wa PFC banyita ku izina rya Nyiragasazi twaje gusura umuvandimwe wacu umufana ufana Rayon Sports football ntabwo ari intambara so uyu munsi turi mu gikorwa cy'amavubi ariko uwo twaje gusura ni umureyo ndi umufana wa peri azizi ni umufana wa kiyovu n'uyu nguyu ni umureyo hari n'abandi bafana andi makipe atandukanye turi kumwe hano ni ukuvuga ngo kuba twaje hano rero gusura umugenzi wacu ni uko tugira ngo tugaragarize abanyarwanda ko football atari intambara nyuma ya mace ubuzima burakomeza abantu bagakomeza bakabana mugenzi wacu rero ari hano kwa muganga amaze iminsi rero twatekereje iki gitekerezo cyo kuza kumusura kugira ngo tumuhumurize tumwereke ko turi kumwe nawe kandi turagira ngo tumumenyeshe yuko ino ntsinzi y'uno munsi ari we tuyituye ni ukuri Imana ikomeze mube hafi kandi
agomba gukira vuba kubona abantu bangana gucya bagusuye nta kintu cyatuma adakira murakoze abakunzi b'amavubi nawe arahari atubwiye ko nta kandi kazagira reka tukiri kuri nyirabasa atubwiye ko nta kandi kazagira uretse ko gufana nyine akabihakura uburyo n'ubushobozi bwanamuvuza hano n'ibindi byangombwa nyine ni kimwe twese nuko bimeze nuko bangu ikintu dusaba abasportifu muri rusange nuko bagomba kwitabira bakareba mugenzi wacu ko ameze bakamuba hafi bakamufasha urabona kwa muganga imiti bigurwa gusa cyiza kiriho gikomeye nuko abasportifu tugira ubwenge afite mituweli cyo nicyo cyambere ariko ubufasha bwo babukenewe nk'umuntu ufite mituweli kandi cyane marayika ko nta n'umuryango agira hano mu Rwanda ababyeyi be bose barapfuye nuko bavuga ngo ndi twe famiye ye nuko uvuga rero ngo abasportifu n'abandi banyarwanda bafite urukundo bafite kugira ikintu babikoraho pe murakoze Ni sawa cyane. Nibaje gusura mugenzi wawe. Amazina mbere ya byose mbanza kwivuga amazina yange ni Musabyimana Manuel Alias Gacuma. Nkaba ndi umufana wa Rayon Sports ikigeretse ku icyo ngicyo. Tukaba turi n'abafana b'ikipe y'igihugu Amavubi. Igikorwa twajemo rero. Hano hari mugenzi wacu w'umufana mugenzi wacu w'umusportifu. Nubwo abarizwa muri Rayon niho mbanza guhera harimo abaperi harimo abayovu ingeri zose zitandukanye njye ikintu cy'ambere na mbere nashishikariza buri munyarwanda atarebye no ku makipe kuko n'isengero zigenda zisurana kandi bose badasengera mu rusengero rumwe icyo nabashishikariza nuko twamuba hafi kuko nyarugasaza uko abivuze nta muryango afite umuryango afite nitwebwe nitwe tugomba kumuba hafi cyane tukamwegera cyane tukamusura cyane kugeza avuye hano bibe kubufasha bwo kumuhumuriza bibe n'ubufasha bwo kumufasha hano kwa muganga kugera tubone uko imiti yagurwa ayikanishyurwa ibyo nk'abasportifu ndabibashishikariza cyane ko twamuba hafi mu buryo bwose bushoboka nge banyita Harerimana Abdulaziz nkama ndi umufana mukuru wa Kiyovu urabona nyine umufana wanjye nubwo ubona mu kibuga idagiye tuba duhanganye ariko navuga ngo bari urimo nk'abasportifu njye navuze reka ze mushyigikire tumuhe icyo kurya tumugurire imiti nitwe famiye ye kandi Imana irabyumva irabikurikirana Imana agiye kumwita marayika ikigaragara ni marayika murinzi ewa ubwo Imana iraza kubyoroshya kandi arakira kubera inshallah ngengeretse inshallah ubushobozi bwacu ukimusaba abasportifu abasportifu twese turaza guteranya twe tubishyira agasanduku n'onge akarusho n'umusilamu umusilamu agomba gufasha abantu bose atitaye ku dini ngo iki nge ndo umusilamu nibyo nimva ngiye no muri match ndaza kurara hano nta kibazo.